Ibirenge? Nsukura izi nkweto nsanze urusiripa rwanje rwacitse. Kubanza kureba. Iyo tuzana no guhanagurira nawe uri koga kugira byihute. Ariko nta ndoga nshobora gukererwa da. Ubusi abafundi bagira umwanda. Oya, nta mwanda da. Ziriya wambaye ibirenge ugiye guhita ushyiramo udakarabye. Ahubwo ugira undebere iyo ntuzi icyo gikapu. Ubu tugiye gukorera abantu mbere. Uzajya reka kuneza abantu. Ase kuba utabikoze hakiri kare. Ko wari uryamye si weho. Uba wategereje ngo ari njyewe ubyikorera. Ahubwo nayo no kukuhagira. Kuko ari akazi kabonetse gakenewe. Nari maze iminsi ndi umushomeri. Ubwo rero nshobora gutinda ndi koga ndogera. Ugiye kumara igihe kirekire utari no koga. Mbese wabona tugiye epfiriya muri Nyaruguru. Zanaje no koga ku mazi matagatifu, urumva rero nta ni ngombwa kogera ino. Harya ubundi muzamara igihe kingana iki? Sha, tugiye kubaka umuhanda. Umuhanda ntabwo uzabura nk'amezi 5. Amezi 5 ndi njyenyine se? None se wagize ngo wabona akazi kakirengengeshwa? Ese ubundi ko dukodesha wareka tukijyanira hirya? Ntabwo byakunda. Ubu guminaha nzajya nshishamo rimwe na rimwe ndomoke nze kureba, urumva ntabwo amezi 5 yarangira. Cyangwa uri kujya ugiye mu bindi bintu mu bibi. Ntabwo singiye ku kazi. Singiye ku kazi, tugiye kubaka umuhanda epfiriya muri Nyaruguru. Vuga kubera ko ko tujyana. Ariko ugomba gusigara nawe ukamenya imishinga twe dufite inaha. Urabona ziriya nkoko twe tworoye ugomba kuzita neza, nazo turazimukana. Tutabyimukana. Aya dare si nkoko 6 wabona ahantu zishira. Oya. Ntabwo ndi kukwizera. Ariko si wanyizera. Mwayo mezi 5 yose. Ubizi ko dukundana. Ahubwo gira umpereze igikapu. Dore ndi gukerera. Gira umpereze icyo gikapu. Aha, kamuhereze. Zana icyo gikapu nigere mu kazi ndebe ko wazaro. Kakazi kari gakenewe rwose. Harimo n'inyundo yanje, niyo mpamvu byaremeye. Tugende. Ko tisi. Urugo ko ndi kubona ruteye urwako mane yanje. Ko kuba umugabo w'imbwa n'ibibi we. Bana barigendeye amashuri garabahirana. Umugore nawe nukwirirwa mu by'aka. Nawe buriya avuga ngo turabanaga cyangwa ubundi hari abandi yibaniraga nabo. Ntimeruka kumva amakuru de, ntinzi ngo abaye nkwate, ntazi ngo mbaye honye, ndi kuburara ndi kurya, ntabyo azi. Wavuga ngo ni mugore kirano. Nawe buriya ni iby'akazi. Ese ubu imyaka zangendanye gute we? Bamuhombeye igihugu. Ntaco. Sikunda kubona uru rugo. Ubu ruteye rutera. Mwaramutse Kararine. Mukomere cyane. Aho ubonaga turi abantu ca turi ibindi bintu. Ndenze no kuba igisimba. Urihangana rero ntaho ndirirwa ndakurusha ngo umpe intebe, nje ndayihaye. Nje ndayihaye. Ahubwo si kagubaza. Ubonaga ndi umuntu. Nje ndi kubona ndenze no kuba igisimba. Kubera iki? Mbese ni gute wambwira ngo umuntu no kubivuga biri kuntera agahinda gakomeye cyane cyane. Abana baragiye, ishuri rirabaheranye, haziganje zino banyirukanye. Hano baragiye, umugore nawe aragiye, abaye iyo ntazi ngo ndi kurya, ntazi ndi kuburara, ntazi ngo mbaye hone. Yibereye. Ahubwo si Karari uri we yabaga. Nanjye yaragiye kubaka imihanda. Nico rero ndi kukubwira nti no turabana. Uri wanje aragiye abaye abandi baragiye baheze. Ubwo nta kantu uri kumvamo. Ndi kukumva. Umugabo wawe aragiye nawe aragutaye agiye kwishakira amafaranga. Murakundanaga ariko nanjye twakunda. Murakundanaga ariko nuko yagutaye. Inde? Isaha n'isaha ntabwo azagaruka. Nuko nanjye azagaruka. Umugore wanjye ntabwo keretse icyo mana yise nijoro amezi 6 garihiritse ntimeruka kogesha yanje yajeho menya yarajeho n'umugese ntimeruka kumva ngo bimeraga bite. Aho si wowe wumvaga nta kibazo biguteye kiki njye mugabo wanjye tubanye neza. Ushaka kunshyira muri ibi hara neza ndi kubibona weho ndi kubona arengeje n'umwaka ahubwo ushaka wagira tukagira. Wenda kumva imbunda barayinyatse ntigiye amasasu baragajanye ntigagiye ikarita y'akazi nayo ninyihombye ngo ndimbwa amakaba. Si ubundi reka nkwereke reka tubyoroshe rwarambika imikubuzo ukaza ukicara tukabyumvikana. Yicara hano ngaha cara aha ngaha tuvugane. Se ko uri kwigira gucora nkaho nta kibazo ufite ndi kubibona. Ahubwo rata dukomeze. Umva uri kumva ukunda ibintu bigiye kugenda. Si ubundi uri kureba nawe ntuheruka umugabo wawe nje ntimeruka umugore wanjye nta kuntu. Ubwo ahubwo urabizi ahubwo ubwo baragiye babyumvikanye baherayo natwe tubyumvikanye. Nje ndakubwiye ngo n'igiciro ntakigabanya. Shinzi aho amaga 45 nkabishyira kuri senyisa ntabwo nkabona ipura nkabona ipura wenda ukanyogereza ntuheruka koza nanjye ntimeruka kogesha. Nenda kukubwira ukanga. Uretse ndakwereka. Agahinda mfite ntimeruka kurya ntimeruka iki nawe nakubwira ngo unyogereze ntuyogeje umugese mfite buri kundi. Niba mbishaka mbwira mbiguhe nta bintu byo kuzanira hamwe bya nari ntabwo mbishaka. Ari wowe waguha ibiryo nta kintu ari manani. Sawa sinari nkubwiye ukanga nkubwiye ngo ndagamanura ngashyira kuri senyisi ukisaza nkubwiye ngo ndagashyira ku 100 ukisaza igiceri cy'100 ukisaza. Ndakwereka itandukaniro ry'amazi n'umugezi sha. Iri joro ndakunywera ndakubwiye ngo ndakunywera karari ndakunywera. Sawa siwanze siwanze sawa. Ico gihango uzamuye sawa. Byumva ibintu byo kundengeranje ntawe ndi kubyumva. Uva ya mugore va mw'iyi nzu va mw'iyi nzu. Ntiwigize nje nakubwiye mvuye kubyanzuza ugiye kunyishura umvira no mu nzu cyane nyibituri ndanagisenya ndagisenya inzu yo kuja muratuzuguriramo ngo ntawe wampa. Ijijisha bo umugabo wawe yagiyemo andimo amezi 2 nawe umazemo 3. Okay. We agiye yagiye mundi mabiri ahagenda yundi matatu. Mboka turebera 80 90. Okay. Iryitatu mana 2 miliyoni 2 ngirira gwe wimpinza ndahita nene yisenye ndashira abafundi bayiriture inzu yakusha muratsuzuguriramo ngo ntagwampa ari yanje. Okay, meruka kogesha se. Ati ntacurwa bitakureba uragamba. Uragamba. Girira nkorera mu mifuka umpereza we. Umpereza apiriyave ushakire umugabo. Iburi kwana ko tubikora. Je amafaranga ganje kose muragampereza. Uragampereza, uragampereza. Uri kumva agakoti ibiri nakoresha n'izindi zindi. Icyo gihango zakukomeye. Sawa. Jewe uzi n'ikindi. Ntacyo kutakira amafaranga. Jewe ngiye kugatundu kaze ncunge hanze. Nimba ari nta muntu uhari. Ndakubwiye ngo iyi gapotira. Oya. Iriya veniyo nari kugira ngo muhe narangiza iriya yanjye nyirayimitsera ibihomore by'inzu. Nabonye n'umudamu wawe ari mwe ntaco abaye rwose nabonye warabyaye n'indahekana kandi aka kantu karafashaga cyane kugira ngo utagira izindi ndahekana naho murabeho. Narensa n'ugiye bantu bakoraga neza cyane kukubwira ngo tugire ukanga. Woke cyo mvira iwanje genda. Ariko wasohokera mu rugo. Wasohokera mu rugo. Ariko wa mugore we. Wajurumva. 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 Ibijyanye n'iki? Hari igihe nditabaza abaturage. Iyo ukabwira impamvu mara imyaka zigera muri 5 nta kintu mbona ntaki ariko abandi ukabakorera neza nje nakubwira ukanga. Urabwira iwanje. Umuceri urahari, akawunga, amavuta, hari warumvishe? Warumvishe? Ariko se habaye iki biceri? Habaye iki? Utaratagiye mu pato. Uyu mugabo nakujya umugore wanje. Aragendaga amaze imyaka iyo zigera nko muri 20. Sinzi ngo bimeze bite? Simeruka kugirirwa. Manda aho uvuye mu kazi wararwaye toroma. Okay, meruka kogesha. Umuyobozi. Nawe wararuka kogesha. Simeruka gucece. Ikubwira ngiriye mwenda niyo karaba gato akanga. Ubwo nyina arananiye. Urarusha mu nzira z'amahane. Nabyoroheje, nabyoroheje. Guteze. Njanze kumva. Oya, kumva. Uyu mugabo yarananiranye. Sawa. Akaba mbona wagira yararwaye mu. Kuba mu gisirikare yaranyubahaga. Amubwira ni ndabikeneye. Akamubwira ni mwanyuze. Ndi ndahari. Akora amafaranga uki? Wumvishe. Ashaka abafite amafaranga. Cyane. Imba nawe ugafite injira mwigirire. Ibuga afite nawe ugira mwigirire. Ikibazo rwose kidakwiye gukemuka kumva kumwirukana. Kumwirukana kubona. Ego. Nukwifashisha abaturage. Mpamagara abaturage. Cyane. Mpamagara benshi cyane. Cyane. Ngo ndarukemura. Wandebeye? Wandebeye? Wararigwishije. Kumva ufite ikibazo gikomeye. Abagore bari abambere. None ni gute mubwire ngo agirire akanga? Kandi arico namuzaniye. Mbese wowe wakuzanye mu ukamukubita. Yakwitokera ntabwo nari nshobora. Nge nawe ujye uvugira hejuru se niho ndaguha. Nge kwitekera ntabwo nari nshoboye. Kuvoma sinda atari binaniye. Oya madari. Umesasa uri kubona n'amesa. Wagiye ubikora. Madari gerageza murwane arababaye. Arababaye. N'agatuza dore nta. Agatuza karanamye. Simeruka intuzi. Ariko surana wa mugabo ngo ushaka nta kubwa ngo injira. Ugenda ariko mana yacu. Baterura je mu nzu akora ibyaha byombi. Ahubwo nawe uragukubita ko nanjye mwanyitabaje ko nitabaje. Sawa. Sawa. Wandakura. Reba nyirukanye no mu nzu yanjye. None bigende bite? Nubwo yikemuka. Wandebeye. Ndakora. Wandebeye. Ugaburira hari akazi kigira. Ugaburira agasimba. Wowe. Akunimenya nta ndi isoni ufite. Irihe soni? Ugaburira gande? Wowe. Izo myaka umaze yose wampahira. Abana nibo barihira ishuri. Abana nibo barihira ishuri. Urabibutsa mbere yo kuryamana n'abandi bayobozi mukorana. Ntabwo nanjye ndagenda nkaryamana nabo nkamenya ngo umwana arajya ku ishuri ndamurira iryo shuri. Niyo mpamvu imirimo zose imaze. Niyo mpamvu imirima zose uzimaze uri kuzigurisha ngo witwaze iby'abana zamena ibivandimwe wariko wabwira mu nzira ngo mva ngo arankubita. Uzi ko nacitse amazi ngaho ikubite ndabe n'umusaya. Mva mubwire. Turanyegera n'umugabo udashoboye. Ntashoboye wampaye birananiye. Cyane rimwe si kabiri. Njya koza imbunda z'abandi nagusize. Wozaga iz'abandi wasize iyanje. Cyane. Muri make nabaye igikinisho ce. Wogiye he wowe? Uko si twabanye utamanje kugireba ngo urebe n'uburebure ifite. Bavugaga ibintu ngo gatagiye mugabo umva n'ikintu ari kunziza. Ikintu ari kunziza je nivugire nawe ku mugaragaro ngo nuko nyasiramuye. Je namubwiye mperekeze tuje kwisiramuza. Yaranze. Muri promotion namubwiye tugende aranga. None nshaka hiki. Ni ngombwa ngo nkwerekeze. Oke ndakoresha akapote nka 5 kasiramuye. Afite imyaka 5. Wumvishe? Nyoko ntabwo yarahari. Sawa. Oya ni. Je kumubwira ndareke nkoresha agapote yanze. Ngo nawe ndamushira mu mfirimbi. Ngo nimba ari imfirimbi nimba ari igihungo mbare. Ku buryo nawe wirirwaga mu bandi bagabo. Kaya abo bakoranaga wambwira ngo bose niko basiramuje. Cyane. Sawa. Ntawe ukinshaka. Kwa mugore w'umuntu ugiye gufata ugiye gusohoka munini. Wumvisha kwa ngo ranyirukanye urugo rwanjye ndarwitungiye ntabyo azi ibintu byose ndabyirundiye ntabyo azi. Warebye wandebeye nongeye no kubona muri ntoki kandi rwose hari ibindi wazanye uvanye iwanyu nuko sizi ko ngendaje ndabarakuki. Urabura ibintu ibyo wabwizanye bakuvanye mu gisirikare n'amashuri dufite. Uburyo kuvana uwo mu rugo none azigoze ngenje ndabarakuki mbese uritunga n'ikindi kintu atarunazi bari abantu reba kuri ntabwo ari wababyara. We ntimwishize hanze yo kwa rubanda. Ushoboye iki? Mbese mvuye ku muryango. Mvuye ku muryango. Imbwa nive hano igende.